yewe navuze yuko mbisobanure bamwe banabyumve neza ejo ni mwari mwanyihaye navuze yuko FPL tihoreye nkuko interamwe zabigenje nta bariyeri zigeze zikurwa na FPL ngo bica abantu ibyo bintu nako byigeze biba ariko niba barikoze arabwenje niba ari arabwenje bakaje babikora ninjoro ibyo giye ntago nabihagazeho kandi we niba warabihagazeho wintuma ngo amafaranga umwampaye ngo niyo ngo atuma ugomba kwamagana Kagame cyangwa iki ngo ino mu Rwanda nawe umwamagane kuko tumaze kubona ko ibintu by'ubutabera kari kera burubahirizwa buriya ndadaye yazanye demokarasi abaramuhonyora bamwica nabi ariko ubu babuyo yabakoze ibyo bintu ngira ngo mwabonye ibyabayeho yuko bakurikiranwa n'inkiko ntago uzacika ukuri ukuri koko kugenda kugendera kuri escalier ikinyoma kikagendera kuri ascenseur ikibazo nuko bakiri bakeye abantu nibisuka mu muhanda bagatangaza ibitekerezo byabo ntago gereza bazazose ntago bazazuzuzama abantu Mwanje kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mukomeje kubana natwe mu bigano bitandukanye turabashimira cyane kandi tunasuhuze abakunzi b'ukuri mbona n'imiyoboro ibiri twahuje kugira ngo tuganire namwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi nkuko dusanzwe n'ubundi tubikora ukuri rero umuntu abona ni byiza kukuvuga kuko kuri buriya niko gukiza kuri kurakiza kuraryana gusa ariko nyine ni byiza kuko no muri bibiliya baravuga ngo tumenye kuri niko kuzatubatura ukuri buriya nicyo gisubizo cy'ibibazo byose dufite muri iki gihugu no kuri Afrika no ku isi yose ngira ngo nuko abantu banagutinya ariko buri ukuri ni kwiza kuko niba koko kunakiza abantu bari bakuye gushaka nyine kwakira uwo muti uryana kandi umuti buriya umuravumba urabizi ikintu vura inzoka kera bajyaga bawudu cyangwa umubirizi no umubirizi umubirizi ni uvura inzoka muravumba uvura zanjine yego ubwo rero ibyo byose ni imiti ishaje kandi tugomba kunywa ngo dukire nta kundi bimeze hari ibintu biriho umuntu agira igisebe cyangwa ikibyimba aho kugira ngo ajye kwa muganga akajya arenzaho imyambaro igikoti kinini kiraninda ntago kishira wicana no mu bantu bakumva kiri kunuko ibyo rero nibyo byibereye muri politike zacu z'abanyafrika nibyo byibereye mu bumwe n'ubwiyunge dushaka nibyo byibereye muri demokarasi turarenzaho ibintu umuntu yaza yakunyomoza ukamufata nk'umwanzi ariko ubone ntago ari byo ni hahandi biba bizigaragaza amaraporo amwe namwe dushyira ku mugaragaro hari nk'iyo nkunda kuvuga iyo bita World Happiness Report ni raporo yerekana uburyo ibihugu byishimye ibihugu byishimye usanga ari za Finland, Pays Scandinave nka Suède, Norvège n'iki ariko ibyo byose birangwa n'imiyoborere myiza aho amategeko akurikizwa nicyo rero ni nabyo wenda ni nawo musanzu wacu tugomba gutanga nk'abanyamakuru tukareba nyoma mvu dutegura inkuru nk'izi ngizi tugira ngo turebe se koko ubundi ubwisanzure kabari bwo tunaheraho nko mu ngingo ya 38 ingingo ya 38 iyo ngingo ndayizi cyane koko nakunze kwikoresha cyane ku kazi aho bampagaritse bamziza ibyiyumviro byanjye ibitekerezo byanjye ni ingingo itanga uburenganzira bwo kwishyura ukizana mu bitekerezo n'ibindi byose nitangaza makuru byose bigarukaho aho ngaho rero niho tugiye kurebera impamvu uyu mushinga amategeko yaba yarashyizemo ingingo cyangwa se ni impamvu nyamukuru kizatumye izi ngingo zijya mu itegeko nshinga ariko kugeza kuri ubu ngubu hakaba hari abantu bavuga batari ko itegeko nshinga rirabitwemerera ariko iyo ubikoze hari ingaruka bigira zirahari Karasira nkawe ukunze kugaragaza ibitekerezo byawe kandi wanagiye ugaragaza iyo ngingo nko mu kugaragaza ko ari ibitekerezo utanga hari ingaruka ubona bifite ku bantu batangaza cyangwa se bashaka kwisanzura mu bitekerezo oya abambere niwe twaheraho uri gusiragizwa mu nkiko kubera yuko ugerageza guha abantu ubwisanzure bwo gutangaza ibintu abantu ari abavuga rumwe na leta n'abatavuga rumwe na leta icyo ni kimwe hari umunyamakuru wacu mugenzi wacu cyuma
ufunze arazira gusa nubwo bavuga ngo yahimbye inyandiko mpimbano ariko tuzi inkuru yavuze kuri Kizito tuzi inkuru yavuze ku basirikare bavioye abantu bafashe ku ngufu mu gihe tutakeka ku bintu bya RDF byaba bigeza aho ngaho nagahoma munwa ariko ingaruka zavuye mu nizo iyo rero abantu bagerageje bakavuga ibintu batekereza byabaye kuri Diane Rwigara byabaye kuri Ingabire Victoire bashaka kwiyamamariza umwanya wa president wa Republika byabaye kuri Dr. w'igitarama Theoneste no kuvuga ngo ni maoneshu barakwirika mu byukuri amategeko yacu akoze neza cyane bigaragara ko ari amategeko ari yakorewe kugira ngo za IMF abatera nkunga baduhetera inkunga cyane ariko igiye kureba ibera kuri tele ntago rwose wabitandukanye cyane na North Korea ntago wabitandukanye cyane naho abantu baruta inzego kuri aho umuntu ayo ategeka ati bibi nko ku ruhande rwanjye nagiye kuva ku kazi ariko ngusa ari ko bamuriki yashyizeho tuhita ivuga ngo ni impagarare ntubahirizwa ibyo bintu urumva bivuga rero yuko turacyari inyuma cyane dufite amategeko adoze neza yizweho neza aharare yo kwereka abazungu ngo badushime ariko uburyo akurikizwamo uburyo ubutabera bwigenga nibyo ni turacyari inyuma nk'ukwezi wenda abadukurikira bataza kunabyumva nabi ngo twavuze ku bantu bari mu nkiko reka tutegereze iki nkiko zizabivugaho ariko ni ingero z'abantu z'ibintu babivugwa kuko buriya nanone ni ikibazo y'ibintu bivugwa nka gutyo bigashyirwa mu bikorwa ni nko gushimangira bya bindi abantu babavuga nicyo ni nakarengane ni ikitagenda cyose niba tuvuze tuti hari akarengane niba tuvuze tuti hari bitagenda ababifite mu maboko yabyo ubagomba kuduhima bagomba kuduhima bakaduhisha ibyo bintu aho karengane bakagace kuko kuza ukamfuka umunwa kuza ugapfuka umunwa tewo nta kintu biba bihinduyeho ni nko kuzifata thermometre ukayitsindagira umuntu ngo urashaka kugabanya umuriro wa temperature nta kintu buhinduyeho na gito urumva ni bya bindi byo gufata ikibyimba ukagihisha wi jacket imwe ebyiri eshatu kandi kininda kiza ibigomba gukira ni uko bimeze rero ubwo twari tuvuze ku ngaruka mbi ziba zihari uko kutagira ubwisanzure ubundi iyo buhari iyo abantu bisanzuye hari ingaruka bigira nziza cyangwa simbi oya ukwisanzura nta ngaruka mbi bishobora kugira ahubwo bituma abantu cyane cyane inzego z'ubuyobozi wari ubutegetsi ishinga tegeko unyubahiriza tegeko ubucamanza bumenye icyo rubanda rukeneye urumva nk'ubu dufite abadepite abadepite dufite urebye ibibazo dufite nk'ibibazo byaba muri banya he hariya muri Kangondo ukareba abadepite ngufu babishyizemo cyangwa abasenateri usanga nta hantu biri ahubwo bibereye muri za ngufu zo kwamagana urwi wase wase urori urumva mu byukuri ntago dufite uburenganzira bushobora gutuma abantu batavuga ibyo batekereza kandi buriya abantu bavuze ibyo batekereza ndetse nanashyiramo na opposition na société civile iriya ni garde fou ya gouvernement bikwiriye ko bibaho bikajya bitera garde fou aho gouvernement yari igiye gutana igatega amatwi ikumva société civile ariko si société civile ntago zikibaho imiryango y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu yagiye isa nk'inyongwa za reprodoro n'izikibaho amadini nayo yarinjiriwe ujya kumva muri ADPR harimo ibibazo nk'ibya Rayon Sport amadini kera cyangwa nakano kanya avugira abaturage turabizi yuko mu matora iyo habaye amatora abepiskopi bo mu Burundi hari icyo batangaza abepiskopi bo muri Congo hari icyo batangaza abepiskopi bo muri Uganda hari ibyo batangaza ariko twe biratangaje yuko usanga ari umwe ari inkuru mbi umurage mubi kuhera kuri Arisheveki Sengiyumva Vicente wari uri mu kazu ka Habyarimana ubu turi kuri Kambanda nawe abantu bibazaho yuko ashobora kuba ari mu ruhande rwa FPL kuko hari ibintu byinshi atari yagaragaza ntiyari yababaza wenda abihaye Imana bagenzi be bigakuraza uko byagenze ngo bahambwe mu cyubahiro kandi n'abepiskopi nkawe gusa yagizwe kardinali ibyo nabyo ni ibindi byo kureba uretse ko nge ntajya mu bintu by'amatiku uyo munyangire nayo turavuga mu kiganiro cya kabiri aho tudashaka ko hari abo munyarwanda duhagararira ariko ndi kukumvisha yuko
na za societe civile nufuga ngo usanga ikintu kiriho na FPR iterikikiriza bivuze ngo hari ikintu bishobora kubangamiraho iterambere ku banturage cyangwa se niryo terambere kaba ryakwerekeza ahantu hamwe iterambere dufite capitalism isa nkaho ari sauvage urabona nk'ibintu by'ibigo bya transport babivanye mu bantu bari bafite amamodoka za hiyasi n'iki turabazi bari bafite amamodoka baragujije nguzanyo muri banke ariko byagezeho bihabwa societe utamenye ubikuri uwo ari we bamwe bagahwihwi centre parenthese ngo haba hari umushumba iteri mu mushumba nayo imaze kumenyekana umuntu ucungira bakibamba imitungo urumva ibyo rero biragaragaza yuko abaturage batagira ubune muri demokrasi cyangwa ubwisanzure abaturage bagira uruhare mu kugenerwa mu kugenerwa ibikorwa ariko niba abaturage bo muri kangondo bashobora gusenyerwa batagize uruhare mu guhabwa ingurane cyangwa mu guhabwa inzu bagenewe gusaba agategeko ngo basenyerwe icyo ni igisebo kuri leta y'u Rwanda rwose icyo ni igisebo gikomeye cyerekana yuko abavugizi ba rubanda intumwa za rubanda zihugiye mu bindi zitavugira rubanda ijana ku ijana zishobora kuba zivugira abandi bantu zihanganye na orore uwase urumva icyo ni ikibazo gikomeye none umuntu akibaza izi munyangire ziba mu bantu tuvuga nka gutyo wenda ubikomozeho gakeya nubwo uri buze kubigarukaho mu kiganiro kindi gitaha ariko ibi bintu nagira ngo ubikomozeho turebe ejo bundi barimo kwamagana orore ubu ngubu hari petition nabonye iri kwamagana kambanda ubundi ibi bintu mu banyarwanda bizashiramo ryari ibi bintu ntago babivuga icyambere barabanje barabirika barabikumira barabihisha iki ni kibazo kuri aurore kuri kambanda ni hututsi nta n'ikindi kibazo kirimo rwose urumva uri ya aurore uwase yavutse genocidari yarabaye uri ya mwana gusa nuko ari umutukase azira gusa yuko avuka mu bantu wenda system idashaka urumva uri ya mwana kujya muri ACBR giye navuganye nabo igihe kinerwa nkuraho na documentaire ntago ACBR ari abantu bigisha genocide gusa ACBR n'abantu bemeza yuko na FPR yari byaha yakoze ibyo rero byabaye nk'iturufu aho umuntu avuga ati FPR nayo yakoze ibyaha bakita kugira ko ingenga bitekereza ya genocide mu gihe ari abantu tuzi ba genocideri nkwitwa kigurube gitwariganye kuri epa wisha abantu arabamara ariko baraza muri Rwanda muri ya mu mushyikirano bakamuha amadolari akaza akagenda kubera iki ko yagize wabintore nyuma uvuga umuntu wese wiyemeje kwemera kugendana na leta ndugo aba no muri FDR ubu ngubu bose bitwa ko bafite ingenga bitekerezo kubera iki ko bari muri FDR batari muri FPR ariko barwarakabije bo ntago bitwa ko ari bafite ingenga bitekerezo ko bayobotse FPR afite ingenga bitekerezo mu byukuri barinda no kwipfubye giye nkunda kuvuga genocide yakorewe abatutsi bo mu Rwanda ibyo jambo niryo uri kuresha genyine giye iryo jambo ndarikunda ko nta genocide yakorewe abatutsi gusa n'abatutsi bo mu Rwanda icyo tujye tucyongeraho hariho bamwe babyuririraho ugasanga wiviriye kantarange wenda nta nicyo byari bikubwiye wenda washakaga no kubona ahantu buhoza ukajya inyuma y'abandi ukarira wifatanyije n'abandi ngo genocide yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda urumva genocide yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda iyo genocide iri gupfubywa rimwe na rimwe na system ishobora kwipfubya igihe cyose izafata umuntu ubabwiye ko bafite amakosa bakahita bavuga ngo ni umujenosideri ibyo ntago ari byo ubona umwanzi w'igihugu ibyo ntago ari byo nibyaba bikorwa se n'abantu n'ubundi badafite amateka kuri genocide ariko bari mu buyobozi bagatwara icyo kintu cyangwa se bashaka kuyifashisha oya urugero rworoshye nanjye ajya mvuga reka muvuge Tom Ndahiro wigira ko ari umushakashatsi uri ari Tanzania genocide ba yavuye Tanzania ngiye ngo SND yari mu ngondaje uriya ni igiki yanyigisha cya genocide azi ke mugiye nihishe mu bihuru mugiye nahigwaga mbahaza kugira ubwo ngira ibyago wenda n'abampigaga ntibanyica ahubwo bagombaga kuntabara bakanyicira
urumva ibyo sininya kubivuga nubwo bamwe mu nkurikira mukajya muvuga ngo uriya muntu ngo ni nk'umusazi gye biterwa naho mpagaze nibyo shaka kuvuga yewe navuze yuko mbisobanure bamwe banabyumve neza ejo ndi mwari mwanyihaye navuze yuko FPL tihoreye nkuko interamwe zabigenje nta bariyeri zigeze zikorwa na FPL ngo bica abantu ibyo bintu nako byigeze biba ariko niba barikoze arabwenge niba ari arabwenge bakajya babikora ninjoro ibyo gihe ntago nabihagazeho kandi we niba warabihagazeho w'intuma ngo amafaranga umwampaye ngo niyo ngo atuma ugomba kwamagana Kagame cyangwa iki ngwino mu Rwanda nawe umwamagane ariko mu byukuri abantu benshi bitwaza genocide nta kintu bayibura nta muntu wabo babuzi wa mugani wa Kizito niwe n'abantu ntibabizi babidukurikira babimenye Kizito yahawe igikombe cyitiriwe Ingabire Victoire nabikurikiye abakunzi ba Kizito mwese ndabasuhuza yaravuze ati hatakwa nyiri ukozwemo mu byukuri koko bigaragara ko abantu benshi bitwaza genocide mu gukingira ikibaba bamwe wenda mu bantu FPL bakoze amakosa cyangwa inda zabo gusa ariko ubundi genocide nyayo abantu ntibayizi bajye bicicikira twe twayibayemo turabacika cumu bayo turayizi genocide yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda ntabwo ari abatutsi bose reka tugaruka kuri icyo gihembo Kizito yahawe kivuze iki ku muryango we no ku bakunzi ba Kizito Mihigo kiriya gihembo ni igihe ngira ngo kimaze kuba igihembo cya kabiri abakunzi ba Kizito twebwe icyo dushaka nuko wenda yazaba na mutagatifu sinzi niba wenda kambanda zabyemera kuko wenda tubona kambanda ari muri systeme ariko bizatinda bishyire aho bigana kuko tumaze kubona ko ibintu by'ubutabera kari kera burubahirizwa buriya ndadaye yazanye demokarasi baramuhonyora bamwica nabi ariko ubu babuyoye bakoze ibyo bintu ngira ngo mwabonye ibyabayeho yuko bakurikiranwa n'inkiko ntago uzacika ukuri ukuri koko kugendera kuri escalier ikinyoma kikagendera kuri ascenseri ariko kuri kugera ku kagitanga ni ukuvuga ngo rero icyo nabwira abakunzi ba Kizito dukomeze tumukunde twifatanye nawe mu masengesho dufata umurage yaduhaye igisobanuro cy'urupfu aho abantu bose bagomba kwibukwa niyo message yatangaga burya nibwo bwiyunge nyabwo bw'ukuri twasimbutse ubundi Kizito Mihigo nkaba nabwira umuryango we ko bagomba kuba proud y'umwana babyaye nubwo harimo za munyangirezo uko bashobora kuba bababuza cyangwa bakabatera ubwoba ariko no mu mutima barabizi Kizito yari yararinze niyo munyarwanda twari dufite twari dusigaranye washoboraga kuba yayifata u Rwanda karuyobora ahubwo agashyiramo umurongo nyawo ngiye hari abanyarwanda ngenda mbona barenze amacakubiri Ingabire Victoire ndamubona mwene data Gilbert ndamubona sebarenze ndamubona abanyarwanda bazi ibyo byose ariko babiciyemo barenze amatiku nubwo baba basibywa bitwa ngo bafite ingengabitekerezo bitwa ngo bafite urwango rw'igihugu nta n'umwanzi w'igihugu baho umwanzi w'igihugu se wuhi aba ari umwanzi wa sisteme niba umuntu yanga FPL ntibivuga ko yanga igihugu niba umuntu yanga Kagame ntibivuga ko yanga igihugu biratandukanye ntabwo umuntu wamuhuza n'igihugu ntabwo ishyaka warihuza n'igihugu ndetse ibyo bintu n'umuco mubi wari waranatangiye na FPL gitera byatangiye bavuga yuko ngo igomba ari abanzi b'igihugu banabita inyenzi uretse ko ari bo bari barabyiyise byabyitwaga ingangurarugo ziyemeje kuba ingenzi ingangurarugo yiyemeje kuba ingenzi zitera niko zitwaga inyenzi ni izina ryihaye ariko bagezeho babita inzoka babita iki amazina mabi nk'amazina na kano kanyu bakoreshwa ngo ibigarasha ngo ibipinga ngo interasi ibyo byose ni ikibazo gikomeye kibangamira ubwisanzure n'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda bamwe bakoresha inyungu zabo kugira ngo bahishire ibibi bakoze Karasira urumwe mu bagizweho ingaruka n'ibitekerezo byawe wumva ari ikintu washishikariza umuntu wese gukora njyewe mbona twarabaye bakeye kuko bibaye ngombwa yuko abantu bavuga ibitekerezo byabo benshi turahura mu mihanda barabizinda n'abashuhuje kuri WhatsApp turahura benshi barambwira ati tuvugira n'igiye mvuga ibintu bakambwira ngo ibyo nari napanze kuvuga si byo yagiye mvuga ibyo ntekereza ko ntacishwa nkureshwaho iyi ntacishwa ha nshobora kuvuga ibi byiza bya FPL bihari nkavuga ibi bya FPL nshobora kubivuga ibi byiza bya opposition ibi bya opposition aho se turahabona ntabyera ngo de ntabwo gifite cishwa rero mfite ukuri kwanjye ngenderaho ariko ikintu cyambayeho
nabandi kibabaho bamwe bagafungwa abandi bakirukanwa ku kazi nko byambayeho abandi ntibemererwa amashyaka nka ba Victoire abandi ntibemererwa kandidatire nka ba Diane Rwigara nabandi ikibazo nuko bakiri bakeye abantu nibisuka mu muhanda bagatangaza ibitekerezo byabo ntago gereza bazazose ntago bazazuzuzamo abantu system izagiraho ibyemere ariko ikibazo dufite nuko ubu umuntu aravuga ati yewe reka nihishe uramvugira nibereye iburayi ararya za pizza ararya amafiriti arakoresha busedonimi itanazwi na gatoya yarangiza ngo yitwa karyama toki ngo yitwa gakwavu ngo karasira ngo mvugira aho yibereye ubundi navuga ibyo uko ntekereza ibintu ngo amafaranga twaguhaye ngo twa tuzukuzaje tuka kagame no ngi kagame nago nbereye kumutukara nanduta ariko kuvuga ibi bya FPL wenda yobora nabyo si ikibazo gikomeye cyane nabivuga ahubwo ikibazo ko ndumwe mwe muri hehe hano mu Rwanda umuntu uzanjija nkavuga ni uranjije kandi ufite ukuri hari wowe Tewo hari cyuma hari ingabire Victoire hari ntaganda hari famiye Rwigara nta wundi munyarwanda uzambwira ngo wavuze ibi ngibi kuko nta numwe muri mwe gwari watinyuka ngo azabivuge nakizito twemera nuko yavugaga mu ndirimbo ntago yigeze abivuga ku mugaragaro ahubwo twebwe turatinyuka twavuga ku mugaragaro kandi ntago dupfa yego ntago bivuga ko dufite iminiti bashobora no kutwica ariko icyangombwa nuko mwe mwiyi mu burenganzira bwanyu bari mu burenganzira bwabo hari ikintu abantu bakunze kuvuga cyo kwitinya kiba mu bantu ubundi usibye kuba wavuga uti ngiye mvuga ibitekerezo byanjye uko mbyumva ubona hari abandi banyarwanda bahari bitinya ariko bahari bavuga ibyo ibyo abantu bakora babibona ibyo ako karengane bakabona uvuga abo bantu babura imirimo yabo batakaza imirimo yabo cyangwa se bacibwa muri societe bahari ariko hakaba hari abandi bavuga bati twebwe ntago tuzavuga barahari ntoretse nk'abarimu twigishanyaga benshi ntibanerefona kuri telefone bati ibyo wavugaga nibyo wazize n'ukuri kuko wavugaga ukuri twe ntitwabitinyuka twebwe n'imbehe zacu tugomba kubumbatira tugenda kuri moto cyane abamotari hafi ya bose ikintu gitangaje abahuye n'ibyago nibo bambere bahita bikubwira karukanya ugeze muri banyahe kangundo ukabaza abaturage ububi bw'ubutegetsi buriho atari ububi bw'igihugu bandusha kubivuga kuko bo barara mu rwantambi barara imvura ibanyagira urumva bivuze ko bizagenda biterero nk'umuntu urebera ibyo bintu byose ukabibona ukumva ukaganira n'abantu ubona ari iki leta yakora kugira ngo abo bantu nabo babohoke oya leta nikomeze ibyo iri gukora nicyo cyonyine mbona cyashoboka ni ukuvuga ngo yica amategeko ikoresha akarengane buri muntu wese azabyuka noneho nabyuka bizakomera naho ubundi leta yo nta kintu nayibwira ko ibyo ikora irabikorera bizi izi ko yashyizeho amategeko meza ari kuyarengaho abaturage nk'ari akangondo n'urugero rugaragara hari ingero nyinshi abantu bagiye baburirwa imirimo mu gihe cya covid covid nayo twarayikabije cyane bitari ngombwa kuko i Burundi irahari Tanzania irahari ariko ntibigeze bakoresha turi mu bantu ba mbere bahagaritsije abanyeshuri igihe kirekire batiga abantu bose baze bahura n'ibyo byago na system ubwayo hari uburyo iri kugenda ihangana niba kanukanye twumva uwari procureur yafunzwe mfite indirimbo nanayibashishikarize nzahita nyiha umubavu kandi umubavu tuzakorana ikiganiro ihite ku kiganiro yarangiye nuvuga ngo ikiganiro tuzagicishaho tuyishyireho nka extra irangira inyuma yitwa shikareti ni yitwa nkuririmbire Rwanda ariko shikareti niyo mbaje mbabwira nsanzwe ngifite ariko nayisubiyemo yuko abantu kuri isi bameze nka shikareti ino mu Rwanda biragaragara ko abantu bashaka nka shikareti icyo wari umaze iyo kirangiye ushugunwa hasi ngira ngo twabibona nko kuri Pierre Damien wigeze kuba ministre w'intebe twabibona kuri Gahakwa Dafroze twabibona kuri uyu mutangana wari procureur ubwo ntago mvuze bagahima noneho bo simvuze ba Kayumba bigeze kuba ba chef d'état major tubashima ngo nabantu bazima ndabyuka giye yaje mu ngando turi mu ngando hari igishari bavuga bati uyu niyo mugabo wa mbere abasangiza aho amagambo bati uyu mugabo niwe wa mbere Kongo yakoze akantu mu bacengeza ari gukora akantu ariko kandi ukanya ni ikigarashe ni shikareti y'isukari yayivuyemo nyine ya leta yo niyo ikomeza ikorera ibyo ikora ubwayo
nikora nabi bizayisenya nta kindi gisigaye navuga uko abantu bazagenda bahumuka uko abantu benshi impamvu abantu batavuga ravuga ati je nifitiye umugati wanjye ariko iyo uvuyeho nkubi bibi bivuga yuganiriye n'abashomeri nibyo bose bavuga nuko bagifite ubwoba yuganiriye n'abasenyewe nibyo bose bavuga yuganiriye n'abatswe ubutaka bwa gakondo yabo nibyo bavuga ya ubona se ubona opposition ishoboka mu gihugu kuko hari nkabo ngabo bakubwira bati tuvugira ibi tuvugiri ubona bashora kuza mu gihugu bagakora opposition cyangwa babaye koko benshi leta ishora kuvuga iti wa mugane ba bantu baranaka oya nuko baba benshi leta yo opposition kuntiba ntago opposition ni jambo nanya kuba wa president Kagame ndumva yarabyivugiye ntago yavuze yuko ibyo bintu biraharanirwa ntago wabiguha muntu ki ntago abantu nka ba padiri na Imana biba bibiriye aho ngaho azavuga ngo Rolando Mengo arataha kwanza cyambere cyo gutaha Victoire ko twabugiye uko yatashye nta nubwo ari ngombwa ngo bisabe passport yaza kijugunya hano mu Rwanda kuko ni ngutagi zaraje zidafite passport kandi zinjiye mu Rwanda urumva icyangombwa nuko abantu babe bakomitidi bakamenya ibyo icyo bashingiyeho atari abashuka abandi gusa hejuru y'indano gushaka imisanzu n'ibiki abantu nibazi abari hanze nibaze mu Rwanda niba badafite ubwoba abo mu Rwanda bafite ikibazo bavuge opposition ubwayizikura opposition irikura kabisa aho se nibagenza avuga ngiye nyine na naho ubu nanatere na shipota gato nkavuga ibyiza bya leta nkatukwa cyane mu gihe abantu ka nta numwe uretse kwihisha inyuma ya WhatsApp nta numwe ushobora kugira ijambo na rimwe yabwira abantu ubwo urumva ibyo bintu bizagarukira he abanyarwanda ubwabo bafite ikibazo kandi none yagiye kureba no muri opposition ushobora kureba ku ma WhatsApp groupe za WhatsApp cyangwa commentaire urwangano bafitanye n'ibiki n'ibiki hari igihe ubona opposition kano kanyi ushobora kubita nakenewe hari igihe bavuga ku butegetsi buriho nabwo ubwabo bwaba ari bwiza kuko abanyarwanda ubwabo bari indiscipline nabantu badashobora koroherana bakeneye umuntu kuko umunye gitugwa abanza akabakamura yamara kubakamura bamara gukamuka bakamenya guhita mu bundi buyobozi ubundi se opposition ku gihugu ibikenewe ibikenewe ubundi ari ahantu hazima ni garde fou buriya none se buriya nako twavuga yuko nka niba Trump ayobora buriya abademokrate twabita nka opposition nta opposition bivuga umwanzi bivuga umuntu umufatanya akareba amakosa yawe buriya ni nka miruwari ntabwo umuntu yamenya niba ari mwiza cyangwa ari mubi niba yiburosheje cyangwa atiburosheje urumva opposition irakenewe cyane abanyagitugu nibo bayanga ariko opposition ndetse y'inyaburayi ikoresha demokarasi nawe abantu bakwibwira ngo bifite ngo demokarasi zabo ngo za made in Rwanda bivuze nawe ntuwemera ubudasa iyo bavuze ngo ubudasa bw'abanyarwanda demokarasi kubera iki dushaka gufata iyo mu mahanga hirya no hino none se ko mu mashuri tutiga tutagira ubudasa muri programme zo kwigisha programme za université programme za kuki ubudasa biza muri demokarasi kuki bibaye muri demokarasi bashaka ubwo budasa ariko ubwo budasa bavusaba kuki batabusabye igihe bateraga ko bazaga bafite bitwaje ngo demokarasi nta demokarasi iri mu Rwanda urumva bitwaza yuko abantu batsikamiwe mu bwoko urumva mu basirikare icyo giye koloneli wari urimwe w'umututsi yari umwitwaga ruhashya ubeje ubundi bashyizeho liste y'abajenerali muri abo bajenerali bashyiraho amoko biteye ubwoba nubwo amoko atakivugwa ariko ugiye kureba washasanga none harimo umuhutu umwe urumva icyo ni ikibazo gikomeye muvuga ngo ubudasa ndamanyanga ahubwo babundikira bakayitirira yuko ari ibintu byo mu Rwanda twihariye ariko nta budasa ntabwo kabisa ngo amateka yacu ni bya bindi genocide ishobora kuba iri gufasha abantu batana ba victime yayo ndogo umuntu wese ari impuzo igitugu cye avuga ati ushaka kumbangamira wese afite ingenga bitekereza za genocide siko ibintu bimeze ibyo rwose turabizi abantu tumaze gukerebuka mu mitwe ni ingufu wenda zisigaye wenda izo ngufu zigiye zizagira ariko bazabyiyumvamo abari bo bose ari umusirikare atekereza yumva ibyo agomba gukora ari umupolisi yumva ibyo agomba gukora ari umuhinzi yumva ibyo agomba gukora ibintu byose giye nkeka nitumara kuburanirwa tuzakanguka hari ikintu tukunze kuvuga ariko tudashyiraho cyane umutima nk'iyo urebye mu Rwanda dukunze kuvuga ko uru Rwanda rwateye imbere kandi hari n'ibyegeranyo bibigaragaza ko u Rwanda ruri gutera imbere cyane n'ubu ngubu ejo bundi
bavuze ko ubukungu bw'u Rwanda buzagabanyukaho 0.2%. Eh, ako no kugabanuka so gutera imbere. Na IMF. Ibyo bizaterwa na corona wenda ku ruhando mpuzamahanga aho bizabakane kwijana. No umuntu akibaza ko yo bavuze mu mahame ya demokarasi n'ibyiza byayo bituma abantu batera imbere kandi mu bihugu bitandukanye turabibona ko ibihugu byimakaje amahame ya demokarasi bitera imbere. Twebwe ni iki ko ubona ko byateye imbere? Tushaka iki? Twebwe ubwisanzure buhari na demokarasi hari n'ibindi byose byatera imbere. Kuko urabona aburiya twavuze gusenyirwa kw'abantu tugiye mu bintu by'ibihingwa baragutegeka ibintu ugomba guhinga rimwe na rimwe bidahuye bidahuye ni n'ubutaka urumva ugasanga rero turi inyuma mu bukungu keretse za lobbying zishobora gukorwa no kwerekana amazi amwe namwe ya Kigali igifu kidatya ariko abaturage muri rusange mwarimu nubwo numvise ngo bamwongereye byaba ari byiza ariko ahemberwa kuri matoyi yo mu gihumbi pourcentage y'igihumbi 974 ni igihe mwarimu yahembwaga nk'ibihumbi 12 Habyarimana perezida ahembwa 100,000 itegeko ry'itatu ryabikugaragariza n'igihe idolari ryabaga uko ryabaga rihagaze ariko kano kanya ugiye kureba senateri yahembwa cyangwa perezida ukageranya na mwarimu aramukuba nk'inshuro 100 mu gihe mbere yabaga mu kubyishura 3-4 gusa urumva ni ukuvuga ngo rero iby'ubukungu turebe n'ubukungu wenda atari macro economique na micro economique abaturage kuri rusange babayeho gati dufite abaturage badashobora no kwigurira agapfukamunwa dufite abaturage badashobora no kwigurira mitiweli icyo ni ikibazo gikomeye ubukungu bwigabanyije nabi habaho ibyo bita classe sociale ugiye kureba neza hari agatsiko k'abantu bake bafite amafaranga ahagije hakaba n'igipande gisigaye cy'abantu bafite amafaranga make yashoboka Ya reka tugane ku musozo w'ikiganiro tugiranye ariko hari ubutumwa byanze bikunze Karasira hari ukuri abashaka kubwira abantu igihe cyari cyo cyose kwaga umwanya ukabubabwira hanyuma tukajya mu kindi gice cy'iki Ya nababwira abantu cyane cyane bankurikira yuko ngiye uburyo nkoramo ntacishwa nkoresha nkoreraho mvuga ibintu nabonye ntimukantekerereza ibintu niba wenda mvuze ngo umuryango wanje twagize ibyago wenda abantu bamwe batwarwa na FPL ntago bivuga yuko gye nemera ko FPL yakoze wenda ubwicanyi ku mugaragaro wenda yabikoze arabwenge mwebwe rero niba mushaka yuko buri gihe ntuka Kagame cyangwa ntuka FPL muri ibeshya cyane ngiye ngomba kuvuga ibintu bindimo natekereje ahubwo mwebwe niba ari ibibazo mufite mujye muza mu byivugire abantu bamfashije ndabashimira aho muri mu mpande zose mwamfashije kubera karengane nagiriwe na university ariko nizere ko mutamfashije ngo muntege iminsi munantegeka ibyo gomba gukora nibyo ngomba kuvuga ntago tumeze kimwe ibyo ngomba kuvuga mujye mumenye ko ni ku butaka bwo mu Rwanda turi mu ntare hano turi mu ntare intare arena turi mu ntare wowe waburi mu ntare ugapfa kwivugira mwebwe uretse amagambo mubeshye ninde wari watinyuka kuvuga uretse njyewe n'abakiye mu Rwanda abantu batanu ngira ngo babarirwa ku mitwe y'intoki batanu hari umubavu hari icyuma hari ingabire hari famiye rwigara nanuza na ntaganda ninde wundi wari watinyuka kugira ikintu avuga mujye mwicecekera rero niba mubuze ibyo muvuga ntimugacira abantu rubanza abandi cyo nababwira inyuma y'ibyo byose nyuma y'ubuyobozi rimwe na rimwe muri Afrika muri rusange ubu dufite ubuyobozi bubi ahubwo tukagira ibihugu byiza niyo mpamvu uzumva nankuririmbire Rwanda nayo nzayiguha aho ndati igihugu cyacu kose ishobora kwanga igihugu cyanjye mu Rwanda nteka nta n'undi cyanga ariko ubuyobozi bwo bushobora kudesova abantu tukabwanga ubuyobozi bwa kinani twara bwanze ubwo ubu wenda turifata dushobora no kuba tubwanga mu mutima ariko tutabivuga ariko ubuyobozi butandukanye n'igihugu turagikunda dukomeze dukunda igihugu cyacu dukomeze tuvugisha ukuri iminsi iri imbere wenda ibintu bizaba byiza gusa njyewe ntago ndi optimiste njye ntabyo mbona cyane kuko urumva abantu mbona bafite intwaro nibo bayobora ntabyo mbona cyane gusa mukomereza aho wenda bizashoboka na Yesu yarabambwe na bagenzi be intumwa zibambwa zicuritse babajyana mu baribwa nero abajyana mu nyamaswa zirabarya
ariko ubukiriziya gatolika yateye imbere ubu turarata kardinali no kubera Yesu uburyo yabayeho kandi abayeho nabi natwe abavugisha kuri ntago tuzacika intege murakoze cyane.